Ya, reka nongere mbasuhuze, mbifurize kugubwa neza aho muri hose, mwe mudahwema gukurikirana channel yacu ya The Agent TV uko bwije n'uko bukeye, kandi mwe mudahwema kureba ibiganiro byacu ko tubishyiraho buri munsi. Kandi reka nkomeze gushimira wowe wakanze subscribe kuri channel yacu, hanyuma ugakanda akazogera kugira ngo ujye ubona notifications zacu zose, ujye ubona video zacu zose uko zigiyeho, ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye tugenda dukorera kuri channel yacu. Nk'uko mubizi rero, The Agent TV dukora ibiganiro bigiye bitandukanye ku byamamare, ku mikino, ndetse n'izindi nkuru ziri trends. Nk'uko mubizi, hari inkuru ya Brian twamaze gushyiraho, mwabibonye kandi abenshi mwayikunze. Rero uyu munsi twazanye indi nkuru. Iyi nkuru iteye amatsiko cyane, niyo mpamvu nkusaba kugira ngo wowe ube updated, wumve iki kiganiro kugeza kirangiye kugira ngo umenye ese kiraganisha kuki, ese biravuga kuki, ese ni kuki byongeye bikagenda gutya, hanyuma utange igitekerezo cyawe muri comment kugira ngo tumenye ko turi kumwe nawe. Rero uyu nguyu ni Janti Impano mukomeje kubana kuri channel ya The Agent TV nk'uko bisanzwe mu biganiro bigiye bitandukanye. Reka ngusabe kugira ngo nawe ukurikiranye iki kiganiro utarakanda subscribe, hanyuma kugira ngo ukande subscribe kuri channel yacu, nurangiza ukande akazogera kugira ngo ujye ubona inkuru zacu zitandukanye. Nurangiza ukande like kuri iyi nkuru uri kumva, hanyuma ukoresha mu magroup atandukanye kugira ngo ibiganiro byacu bigere kure. Rero reka ngusabe kugira ngo utege amatwi kandi utuze kugira ngo ukurikirane iyi nkuru yose. Reka mbahe ikaze mu kiganiro. Rero nk'uko mwabibonye kuri titre y'iyi nkuru, iravuga ku rukundo rwa Juno Kizigenza na Ariel Wayz. Abenshi ntabwo mubyumva, ntabwo byumvikana. Nk'uko mubizi, ni inkuru yatrendinze cyane, ndetse si inkuru gusa, n'amavideo. Abakoresha TikTok murabizi cyane. Uyu musore n'uwo mukobwa Ariel Wayz ni abantu bakundanye igihe kitari gito, nyuma y'uko basohorana iriya ndirimbo Away. Away ni indirimbo basohoye rero yakunzwe n'abantu batari bake, kandi ni indirimbo yari trendinze cyane. Rero uyu musore Juno Kizigenza na Ariel Wayz ni abahanzi bari mu rukundo, ni ibintu bigaragara, mwagiye mubibona ku mafoto, mwagiye mubona muri iyi video, ndetse kandi namwe murabizi ko ni abantu bari mu rukundo kandi bubakitse urukundo rukomeye cyane. Rero bitewe n'ukuntu hashize igihe havugwa amagambo, barashwanye, se byagenze bite? Juno Kizigenza yaciye inyuma Ariel Wayz kugeza ubwo yasohoye iriya ndirimbo ngo Urankunda. Abenshi byabateye kwibaza, ariko iki kiganiro ni ukugira ngo umenye ukuri, umenye se bimeze bite, ese koko barasubiranye, ese ibyo bari kuvuga ni ukuri, ese byagenze gute? Reka ndakwifuza kugira ngo wowe ukomeze ukurikirane ikiganiro. Rero nk'uko mubizi, aba bahanzi barakundanye cyane biratinda, kandi birya hit cyane mu mvugo z'iki gihe. Barakundanye cyane, ndetse mugiye mubizi ko bagiye bakora trip zigiye zitandukanye, bagiye basura ahantu hatandukanye cyane kandi hakomeye kugira ngo bakomeze barye ubuzima ndetse bakomeze urukundo rwabo. Ariko nk'uko bavuga ngo icyo ukunze cyane iyo kitakwishe kiragukiza, byagiye bigaragaramo ko hajemo imvururu zitandukanye. Abenshi murabizi mukunda gukurikirana imbuga nkoranyambaga zabo. Murabizi ko hagiye habonekamo imvururu. Nk'uyu mukobwa Ariel Wayz byaje kumubabaza cyane, aho byaje kugaragara ko Juno Kizigenza yamuciye inyuma ku munsi bari busohokaneho. Ngira ngo murabizi cyane, ntabwo ari indi nkuru tugiye kuvuga kuri uyu munsi, ariko murabizi cyane. Rero uyu munsi bikaba byagaragaye ko hari indi ndirimbo yasohotse, Ariel Wayz n'uwo muhanzi Juno Kizigenza bari kumwe, ikaba yatrendinze cyane kuba bongeye bakundanye. Ese nibyo, ese sibyo? Urabimenya muri iki kiganiro. Reka ngusabe kugira ngo wowe ukiri gukurikirana iki kiganiro utarakanda subscribe, ubanze ukande subscribe kugira ngo ujye ubona inkuru zose zacu uko ziciyeho. Hanyuma reka numara gukanda subscribe ukande like ndetse na comment kugira ngo tubwire se urabyumva ute wowe, ese waba ubifata nk'ukuri koko basubiranye, cyangwa se nawe uri kumva utazi uko biri kugenda. Rero iyi ndirimbo yamaze gutrendinga nk'uko ikinyamakuru Yego B cyabisohoye. Biragaragaza ko ari amafaranga ari kubikora, ariko ko urukundo rw'iki gihe ni amafaranga. Ngira ngo murabizi, umusore udafite ikofi rwose ntacyo wavugisha umukobwa. Murabizi cyane. Rero bavuga ko ari amafaranga yatumye uyu musore n'uyu mukobwa basubirana, ariko koko wowe uri kumva iki kiganiro utegereje kumva niba ari ukuri cyangwa se niba atari ukuri. Rero byagaragaye ko ibi byose babikoraga ku bw'amafaranga, kandi koko ikintu cyose ukoze kubera amafaranga uragikora kandi ukagikora neza. Niyo bagusaba ati mugomba kugaragaza ko mumaze imyaka 7 mukundanye kugira ngo. Mugaragaze ko urukundo rwanyu rukomeye, mwabikora kubera amafaranga. Rero iyi ndirimbo yari iyo kwamamaza, bayisohoye kugira ngo bashimishe abantu ndetse kandi babone amafaranga, kuko kari akazi, kari akazi. Rero iyi ndirimbo abashaka kuyimenya baraza gukurikirana YouTube channel, barebe aba bahanzi n'ababakurikirana ku mbuga nkoranyambaga, barebe ese kuko babisohoye ni ukuri. Hanyuma reka ngusabe kugira ngo wowe wakurikiye iyi video uze gukanda comment, hanyuma uduhe igitekerezo cyawe. Rero ibi byose twagiye tuvuga ni inkuru zitandukanye zaranze abantu, kandi zikomeje gutrendinga muri iyi minsi. Rero ibi byakomeje gucicikana ku mbuga nkoranyambaga, twagira ngo tubahishurire ko uku nguku atari ukuri, ahubwo ari ibinyoma biri kugenda bica ku mbuga nkoranyambaga. Ushaka kumenya byinshi ku birenzeho wasura urubuga yegob.com cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga zacu nka The Agent TV, yaba Facebook page yacu, yaba Instagram ndetse na Twitter yacu. Hanyuma ukanakurikirana aba bahanzi ku mbuga nkoranyambaga zabo kugira ngo umenye amakuru menshi yimbitse kuri ibi, ese umenye ni ukuri. Rero turabatangariza ko abari kubibona ku mbuga nkoranyambaga ntabwo ari ukuri, ni ibintu biri gucirikana uko nguko bisanzwe. Rero turagira ngo tugusabe wowe wakurikiranye iki kiganiro cyose ukande subscribe, hanyuma numara gukanda subscribe reka ukande like kuri video niba wayikunze, ndetse utange comment: ese ibiganiro bya The Agent TV ubibona ute? Ndetse nkusanga nawe ukurikiye iki kiganiro utarareba izindi nkuru zacu, kugira ngo ujye muri videos za The Agent TV ukurebe ese The Agent TV ikora ibiganiro bimeze bite, ndetse ube wanashishikariza abandi bantu kuba basura The Agent TV, bagakora ibikorwa bitandukanye nko gukanda subscribe, bagakanda comment ku mavideo agiye atandukanye, ndetse na like, kugira ngo inkuru zacu zikomeze kugera kure, bagakora share mu magroup agiye atandukanye. Rero ndabashimiye cyane mwe mwafashe umwanya wanyu mugakurikirana iyi nkuru yose kugera irangiye, ndetse nkabashimira cyane namwe mwakanze subscribe kuri channel yacu ya The Agent TV kugira ngo tugere kure hashoboka, ndetse nkashimira cyane nawe ugiye gukora share kugira ngo inkuru yacu igere ahantu.